Yego. Nyuma y'uko Tuzabonana. bakubakiye inzu, azabatsinda Kagame, sibyo? Ndaguha umugabo wo mu diaspora w'umuzungu, wundi agupfumura amatwi, azabatsinda. Maze uduheho akapera, manze turirimbiraho gatoya, twumve niba ariwe turi kumwe nawe. Azabatsinda Kagame, yarukuye ku muheto, naho ababunze amagambo byari byabananiye. Ni intumwa y'Imana, asa n'uwavuye mu ijuru, yatumwe ku Banyarwanda ngo yuhagire uru Rwanda. Azabatsinda Kagame, yarukuye ku muheto, naho ababunze amagambo byari byabananiye. Wow. Manze umbwire izina ryawe, amazina nyawe, apana kuvuga ngo azabatsinda. Izina ryawe ninde? Musengamana Beata. Musengamana Beata. Nari nyazi ndi kubariza abantu barangaha. Musengamana Beata, nyuma y'uko indirimbo yawe ibaye akasamutwe, ndetse bikanagaragarira amarangamutima y'abagukunze, aya masaha tukaba tubona ubona impano zigenda zitandukanye, ndetse uzanabona n'izindi zirenze ziriya, ukimara kubona biriya bintu bikwituyeho, wumvishe warira? Nararize, ntabwo naretse, ntabwo numvise narira, ahubwo nararize. Wararize? Umusozi aramfashe ndarira cyane. Zaragufasha urarira. Biriya bintu byagutunguye. Mbere y'uko wandika iriya ndirimbo na mbere y'uko uzunguruka biriya, watekerezaga ko bishobora kugenda kuriya byagenze? Ntabwo nabitekereje. Ntabwo wabikekaga. Bikimara kugenda kuriya, ukabibona bimeze kuriya, muke munani azabatsinda. Ni irihe somo wabonye mu kugira igihugu cyiza, gifite umutekano, gifite n'abayobozi barekonesa? Isomo nabonye No kutiheba, aha. Ni ukudatwikira impano yawe ngo iheze pyo ngiyo, ucike intege, wumve ko ntaho yava nta n'aho yagera. Isomo rya gatatu ni iryo gukunda igihugu cyawe, ukagikorera utitaye ku nyungu zishobora kuboneka cyangwa zitanaboneka, ugakora igihugu cyawe nk'uko ugikunda, ugakunda umuryango, ugakunda igihugu, ukagikorera utitaye ku nyungu bwite zawe, ahubwo ari inyungu z'Abanyarwanda muri rusange n'igihugu cyacu.